Yes, ndabasuje, mbifurije amahoro y'Imana agumye abane namwe mwese mwahisemo kubana na Bombo Cry Empire. Safi Madiba, umureyo w'imbere cyane, amaze gusubiza Tesi n'umugabo we ndetse na Gatako bibasiye abakunzi ba Rayon Sport. Banza wumve amagambo akomeye cyane Safi Madiba avuze kuri uno ase abwiye aba bajene, maze tuhite tugaruka mu kanya tubyanariza. So ntabwo ndi buvuge byinshi kubera ko birigaragaza. Ariko Safi, kuri ino dusoza, hari ikintu cy'inkundura kiri no mu itangazamakuru, kiri no kuri social media, kirimo abantu bavuga yuko ngo abakunzi ba Rayon batari smart. Wowe wa Uwabivuze ntabwo ari smart ahubwo. Wowe utari smart? Eh. Abakunzi ba Rayon bari smart? Ubundi se ashaka ngo babe smart gute? Ubundi ashaka ngo bakore iki? Bagira akavuyo. No kuba ukunda ikintu ugafana ukakirwanira ntabwo ari ukugira akavuyo, ni ukuba ukunda ikintu by'umutima. So abantu batabizi, iyo ukunda ikintu by'umutima bagira ngo ni akavuyo. Ntabwo aba ari akavuyo, ni ukunda. Ahubwo abafana ba ikintu batazi ko abafana ba Rayon Sport, nanjye ndimo, ntabwo turi indyarya. Turi abafana bo ku mutima, bafana ekipe yacu, bayikunda. So rero utabizi agira ngo yenda ngo agira ngo nyine ngo ntabwo bari smart, kubera ko atari smart ahubwo atazi nta nubwo n'umufana iyo uvuze ikintu nk'icyo ngicyo, kuko sinzi uwabivuze, ariko uwabivuze wese ntabwo yongere asabe imbabazi Abanyarwanda, asabe imbabazi Rayon Sport. Ya, reka tubane kuri Rayon Sport kwanza. Dore kuri yari Ibindi Ati abakunzi cyangwa se ababivuze nibo batari smart, nizo njiji, ntabwo basobanukiwe ibintu by'ibyishimo. Niyo ase buriya turahita duquotinga Safi, tunagendere ku byo avuze, kandi ni na byiza, kuko ubu right now uwo bita Tesi n'umugabo we bamaze gusa nk'abasa nk'abakwepamo ukuntu bugaragara ku mbuga. Barabizi kabisa, barabizi. Wagerageje kwangareye uburyo ibintu bimubaho, ni amabufa, ni amabombe kabisa. Bamukorera icyo bita ama episode, ya bintu tujya twumva ngo bamukoreye ama episode kabisa, bahita bamukorera ama episode nka 400, handi bajya bita ibihumbi, bamukorera ama episode ibihumbi. Ubu none ari gutinya no kujya mu kiganiro cyangwa se kuba yagira break news yasohora, kuko arabizi ntabwo bari bumve ibyo avuga, ahubwo barahita bamutuka ku babyeyi. Bari kugerageza kumutuka ku babyeyi. Rero nabasomeye comment z'uburyo Gatako bamubwiye ati n'ibiki byose, bya bitutsi byose twavuze kuri Sony. Ubwo za comment zose nasomye kuri ikiganiro Sony yari yakoze, ubwo nicyo kintu kikwereka yuko abakunzi ba Rayon Sport ni Rayon Sport idafite cyangwa se utabona ukuntu judginga niyo haba na kimwe. Rayon Sport ni Rayon Sport, ni ikipe ikundwa n'abantu bose pe, mu ngeri rusange zose z'abatuye iyi si. Rayon Sport iri mu bihe byiza, imaze gutsinda ibitego 2-1, kandi urabona yuko iri gutsinda ibimerita. Lorenzo nawe avuze amagambo akomeye, aravuga ngo njyewe 2004 nafanaga ikipe ya APR FC, ariko bishobora kuba bizarangira nanjye nifaniye Rayon Sport, nshobora kuzasaza nifanira Rayon Sport, ko Rayon Sport ngo buriya ni ikipe nziza kandi imeze neza. Ubwo urumva yuko bamwe mu banyamakuru noneho batangiye kwerura, berekana yuko Rayon Sport is the Rayon Sport. Rayon Sport ni imwe mu ikipe. Ejo bundi nabakoreye ikiganiro mbereka uburyo ki Rayon Sport mu gihe cya kera yatsindaga, uburyo abaperezida bamanukaga. Niba utarabonye icyo kiganiro cyangwa se utarumvishe amajwi y'uwo bita Juvenal Habyarimana wayoboye Repubulika ya kabiri, ibyo yavugaga ku ikipe ya Rayon Sport, ndagira ngo icyo uri bukore ni ukunyarukira kuri ibi biganiro cyangwa se ugakanda subscribe kugira ngo nabyo uze nacyo usubire inyuma ukirebe. Ni ikiganiro cyakunzwe cyane kuko gifite ibihumbi birenga 40 na mu minsi 3. Ubwo urumva ni ikiganiro cyerekana yuko bamwe mu bakunzi b'iriya kipe ari abantu bakunda ikipe kandi mu by'ukuri bayihanga amaso. Ndi kugumya mbaha facts zerekana yuko Rayon Sport ari Rayon Sport, uwo waba uri we wese, icyo waba uri cyo cyose, utatuma Rayon Sport isubira hasi. Ndagira ngo tujye tugumya kubana mu biganiro byose. Mbabarira ukande subscribe, share ndetse na comment. Ndabakunda cyane mwamfura mwe, mumfollowinge ku mbuga nkoranyambaga zose. Reka Nyagasani abandebera icyoroshye. Ciao ciao, tubane mu biganiro bitaha.